yabishyizemo aba kiviramo bro bimeze bitese ariko se umwongeye gukora kuri kakaboko reka kano kaboko kameze nabi nyabuneke erega ameze nabi umushiki wawe akaboko baragakonyoye neza bakamarayo wishyura izanye ya mikino yawe ubu usubu ntabwo uroroherwa nta nubwo ushobora kuza ngo nansubize neza paka uhita ufata kuri ubu ntabwo uroroherwa noroherwa se byahe turakanda ariko erega wagira ngo akaboko bagejeje imbere neza ntacyo ihangane nta nubwo nyine nanjye mbikoze mbishaka gusa urabona ari umutima mubi kandi nyine jure ndure mwana urongeye uragira ngo wongere ukorewe none se kumubona nta kintu muri kumbwira ikibazo nyine muri kugihanduringa gute mwese rero reka mbabwire ko uwabyara n'umwe reba nawe nibyo narindi kubwira mukantambara reba ejo bundi ibintu mwari mukoze bari mugiye kwicuriyamo mumuniga nk'ukubita ingege niyo gipfa ubu si yapfa niba byararangiye ariko ubwo noneho umurambo muri iyi nzu ngeze ikintu brada wari watubonye umva brada ngeze ikintu ngewe brada nakwemera nta nubwo ndimo ndavuga ngo mucakano kabika hanga ku buryo atazajya avuga ngaho nawe ntabwo ngushyigikiye muca karima kiri hose ubwo se nawe bitekerezo byawe none se bazavuga mu rukiko ananirwe kuvuga none se abaganga babereye iki ntabwo bazareba ururimi iki kibazo rwagize ngere brada mu buzima bwanjye ibi bintu ntabwo nigeze nifuza kubyivangamo amaraso turamwicarira ariko babarire kandi turamwambana n'umugabo we ibyo by'ururimi bica ku giti cye ureka kubyiva narakwiyamye ku muvandimwe wanjye uzabishyiramo umugabo wawe ariko musaza wanjye ntabwo agomba kujya muri iyi mikino yadufasha ibindi umvikana ikintu tugomba gukora ngiye naratunguye mbonye uriya mugore yarasanzwe agenda aha ngaho ubundi yagenze hano uyu nguyu yaramunzanira ngo ni umwavoka wese wamuhaye karibu muri uyu muryango dore nguyu ni mushiki wawe niwe wamuzanye aravuga ngo bariganye none kubingerekaho no kukugerekaho erega narabibonye wivunika bofa ajya kukaniga akitambika narabibonaga buriya nuko wabonye nk'imyegera umva ikindi yarambwiye ati yewe ni umuntu neza wanjye twariganye nuko wenda ntazi wawe ariko yadugomyemo icyo bisa amakuru ngo yarunga umucamanza ngo ko muheruka akiri umukobwa njye nari nzi ko yabanye na kamarade ariko ubu ngiye yabishuti yanjye akangira gutya mutuze njye uriya mugore nkimubona narumiwe nakubiswe n'inkuba naramurebye numva ndatunguwe njye n'inshuro zose najyaga kureba cya kigoryi yego wasangaga ariyo namusangagayo ngasanga na kamarade buriya nari njye no kumukubitirayo ni ukuri kw'Imana amaze kundi umugore umeze nkawe uba gute muri aka karuri yego ngiye kubona ariko amaso burya ashirika isoni mba mubonye hano ndani yego disi ntufunga murangiye ngo niyavuka mwawe niyo mwabuze undi avoka aha niki ko mfite ikibazo gikomeye cyane mwari mwabuze undi muntu ugomba kubavoka kweri wa bofu rero tudatinze mamisimbi twumvikane uriya mugore w'umugambanyi agomba gupfa burundu usibye n'uriya mugore gusa dufite babiri na mamiri bagiza ubwe urumva niwe tugomba kubanziriza ahubwo tukamwica bakunzi b'inzira umusanda bashuje muri hose mumaje kubona ko Fabio ndetse na Nyantambara ndetse na musaza wabo bamaje kuba bafata umwanzuro kuba bakwica umugore wa Kamande ndetse bagashaka nuko bica mama ibibagize se none biraza kuba byagenda biri bwaze kuba byabahira ndabisikire beshi musigaye matsiko kandi beshi musigaye mwese kuntu bigiye kuba byagenda ndetse ari beshi mwese muvuga ati se none biraza kuba byagenda gute gusa ngiye kuba nama matsiko kandi agiye kuba nababwira ibyo bashije kuba byakurikiramo byose muri no filime inzira umusanda bigeze anga bwa mbere nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri button yanditseho subscribe aho hasi ubundi ukajya no muri comment ukabasha kuba watanga igitekerezo kiragira ngo nawe ujye muri comment ugira ijambo rimwe ubwira Isibi ese Isibi muri kubona akwiye kuba yakuriki kugira ngo abashe kuba yabona umwana we akeneye kwanga ubita Isimba avuze ati ngiye kuba nakora icyo bari kunsa bari kumbashe kuba nabona umwana ngira ngo uvishe kanga bita Isimbi agiye kuba yakwemera kuryamana na shitani kugira ngo abashe kuba yabona umwana we nyamuneka ndagira ngo nawe ujye muri comment umugire inama y'ikintu yakora kuko muri kubona kanga bita Isimbi byamucanze kandi Isimbi yabuze amahitamo ndetse Isimbi ari kwishinja icyaha avuga ati byose kuba byarabaye ku mwana wanjye yarabuze byose ninjye wabiteye kuko nanze kuba namutanga muri kubona kanga bita Isimba atangiye kuba yakwishuza ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire inama umugira cyangwa ugire ijambo rimwe umubwira kugira ngo areke kuba yakora amakosa kuko Isimba aramutse aryama n'uyu mugabo ngo ni shitani ashaka kuryamana nawazi ngwendere kugira ngo abone umwana we asanga shitani n'ubundi ntaga muhaye umwana cyane ko twamaje kumva ko afite business yo gucuruza abana b'impinja ngira ngo mvishe ko acuruza abana b'impinja bashobora kuba yaragurishije n'umwana wa Isimba akaba ari kubeshya Isimba kugira ngo Isimba bashe kuba yaryamana na ubundi
shitani na ahita amubwira ati nta mwana wawe mfite se none bigiye kuba byagenda bite kangaha ibintu bigiye kuba byajya kino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane kuri benshi mwasigaye mu ndetse kuri benshi mwasigaye mu bigiye kuba byagenda na kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo button yanditseho subscribe aho hasi ubundi ukajya no muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira isimbi kuko muri kubona ko isimbi byamurenze isimbi byamucanze isimbi yabuze amahitamo ise none bigiye kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byagira iryoshye cyanditse ibyo bishumaze igihe kirekire mwibaza ndetse ibyo bishumaze igihe kirekire mushaka kugira mubone mugiye kuba mwatangira kubona kandi mugiye kubona kino filime yacu none igiye kuba yatangira kuryoha ndetse mugiye kubona ko Kamara ndetse na Emile bagiye kuba bakora gake ndetse bagiye kuba batungura Fabien ndetse na Nyantambwe ndetse na Rugemwa bagiye kuba batungurwa cyane ese none bigiye kuba byagenda bite kutumaje kubona kanga Kamara ndetse na Emile bakomeje kugenda bibaza bavuga ati ese umugore wawe yabarengera nkuko kubona kwanga ubita Emile akomeje kugenda baza Kamara ati niba umugore yaba ari kwa Rugemwa ibyago bya bikomeye ibintu byabimaje gukomera kuko banamwica ese none biraza kuba byagenda bite biri bwaze kuba bamucikisha cyane yuko mwaje kubona ko Kamara maje kubwira Emile ati nimba koko umugore wanjye ari kwa Rugemwa nta kindi kintu tugomba gukora usibye kuba twajya kumucikisha tugomba gupanga ubundi tukajya kuba twamucikisha cyane yumvishe kanga bita Kamara nawe afite gahunda ndetse n'Emile bafite gahunda yo kwica Rugemwa ngira ngumvishe kuba bavuze ati kuba Rugemwa atarapfuye yagize amahirwe kuko twe dushaka kuba twamwica ese none nibasubire bazamusigamo nibaramuka basubiye bazamwica noneho urumva ko hangaha ibintu bigiye kuba byagiye biryoshye cyane kandi benshi mufite amatsiko ndetse benshi mukomeje kugenda muvuga ati ese none bigiye kugenda gute ese iribagiza bizagenda gute ko mwamaje kubona kwanga ibintu bitoroshye ndetse n'ibindi byinshi mwakomeje kugenda mwibaza muri comment ndetse no kuri benshi mwambajije ikibazo muvuga ati ese ni ikibazo mwagiye mubaza muri benshi cyane mubaza ati ese Anita ndetse na Emile koko ubusanzwe barakundana mu buzima busanzwe filime nyarwanda nyuma yuko Kigali Youth Talents bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'urukundo Agahinda k'umwana noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Inimba y'imfubyi ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo afata umwanzuro kujya Kigali gushaka amaronko none imyaka 10 irashize none aragarutse mami ese ndaya niko ziteye nuko guko sigaye imeze Marceli Sari Serine bamwimye umwana we mami uramumatana gumum mitagukura mu mutima ngurije urama umwana wanje cyana gumum Big umubyeyi tagira umutima birangiye haye papa Serine gatanya kugira ngo inyugu zose azikubire umubyeyi nka papa wanje nka se wa Serine nka se kuruguriye mwana urahunga narese ko ubucamanza bwadutandukanije umwe akagiye undi akagiwe iwe se sinjya majya shaka uwo mwana kamumisha Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we akabonye yego ese bwenge namenye yuko Serine ari mama we bizagenda bite ese mama Serine we niziye nyungu yabakurikiye kuri bwenge vugishijwe uyu mupfumu we ibye bizagenda bite kurikirana filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent manuka muri comments kwa opinions ni comment ya mbere ukike ukore subscribe ubundi uryoherwe episode ya mbere yahageze Inimba y'imfubyi uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Serine mu mwana wanjye kuko atari ibyo ngibyo twikomereje mba nacishijemo nkamanza nkabereka agafilime kari guca ibintu kugira ngo nabo bashe kuba bagira ubundi ukirebera ngira ngo ubonye kari agafilime keza cyane nyaboneka rero nawe nyerukiraho bashe kuba wakira ijisho dore kari agafilime katangiye gusohoka ndetse ari filime yatangiye kugenda iryohera benshi cyane nyaboneka nyerukiraho bashe kuba wakwira ijisho kugira ngo ibintu birusheho kugenda biryoha ese none bigiye kuba byagenda bite ko twamashe ko nakanga muri no filime z'umusaraba ibintu bikomeje kugenda bikomera kandi ibintu bikomeje kugenda bigorana cyane none biraza kuba byagenda gute biraza kuba byarangira gute ese none iri filime bwaze kuba yagenda gute kari beshi amukomeje kwerekana ko mufite amatsiko ndetse ari beshi mukomeje kwerekana mufite amatsiko mwerekana yuko amushaka kubona hanga umugore akamada acika hanga akora Rugemwa cyane yuko mwabonye ko Rugemwa afite gahunda ndetse yapanze kuba yajya kwica umugore akamada akaba yajya kumwica ahantu mu ishyamba ese bizagenda gute bizamukunda kuko twamaje kubona ko mama iribageza nawe ndetse na Kanyana bakomeje gupanga bavuga ati tugomba kuba twabona urufunguzo cyangwa tukamenya umuntu ufungiyemo hara gusanga navuga ko mama iribageza we yatangiye kwikeka yavuze ati umuntu ufungiyemo hara ashobora kuba ari umugore akamada cyane yuko umugore akamade yakundaga kuzanga kwa Rugemwa navuga ko ahangaha
uyu nguyu mama Iribagiza yatangiye gukeka yuko koko yaba ari umugore akamada ngira ngo ubonye ko mama Iribagiza yavuze ati niba kuko ari byo byaba bikomeye cyane byaba biteye inkeke ikomeye cyane gusa navuga kanga bitakanye nawe yasamubwira ati nimba ari umugore akamada navuga ko kwa rugemwa bikururiye ikishi ndetse bishyize biteretseho imbabura ishyushye ese bigiye kuba byagenda bite kunavuga kanga bitanyira ntambara nawe ari umutinde w'umugome ndetse mwumvisha ubugome bwanyira ntambara yuko butabaho agira ngo mvishe kunyira ntambara yavugaga ati reka tumuce isonga y'ururimi tumuce ururimi isonga y'ururimi ni kano karimi k'imbere niko gatumuvuga baramutse bagafasha bakagaca nta nubwo wakongera kuvuga rero nganyira ntambara kubera ubugome ndetse n'umutindi mubi cyane buriya n'umubugome n'umutindi ngira ngo uri kumva ubugome bwa nyina ntambara ahantu bugeze tukatumucurimi ngo nazajya kuvuga azajya avuga ngo ngira ngo mwabyumvishe mwese kandi benshi mwageraga munaseka nago mbwira nimba utasetse nawe wasetse ukimara kumva ukuntu nyina ntambara ari ibintu ari kwivugisha ubugome bwa nyina ntambara ese uri kumva nyina ntambara ndetse na Rugemwa bakwiye kuba bajyanwa mu rukiko ndetse na Fabiola bose bakwiye kuba bajyanwa mu rukiko ubundi agakatirwa ibyaha byose bakoze nawe ujye muri comment ubashe kuba watubwira kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha ndetse abanga ibintu bikomeze kugenda bimera neza muri no filime inzira musadurika ari benshi muri kubona ko iri gukomeza kugenda izana udushya twishi ndetse ari benshi mukomeje kugenda mwerekana yuko mufite amatsiko ndetse ari benshi mukomeje kugenda mwerekana yuko amashaka kuna ino filime igira ku musozo gusa mugiye kubona ko mu minsi mikeya ibintu bigiye kuba byagenda neza ndetse benshi mu mufite amatsiko ndetse benshi mu mwibaswa bigiye kugenda mugiye kubona ko noneho agaha ibintu bigiye kuba byajya ku murongo ese noneho bizagenda gute umugore akamada azabasha kuba yacika dukuri avuga kango bita mama Iribagiza agiye kuba yagenda ndetse mama Iribagiza agiye kuba yajya kubwira Kamande ndetse na Yemera akababwira yuko umugore wari ahanga kwa Rugemwa ndetse banamufungiranye ndetse Rugemwa ari gupanga kuba yamwice ese noneho ahanga Kamande na mukabimenye none ari bwaze kuba yakora iki ko tuzi ko Kamande ndetse na Yemire nta bintu by'imikino ngira ngo bishe ko nakanya nawe akimara kumva yuko ari umugore akimara kumva yuko ashobora kuba umugore kwa Kamande umugore Kamande ari gukingiranye mahangaha agira ngo bishe kanga bitakanye nese avuga ati nimba umugore wa Kamande turize ahubwo nukugerageza tukabaha amakuru tukababwira yuko umugore we arangaho ko Kamande aramutse abimenye ndetse na Yemire ngira ngo nta bintu by'imikino bagira ngira ngo bonye ibintu bakoreye Rugemwa baramukubise umutwe barabasamura kweri bawugira nk'igi ryamenetse ku bantu muzi cyangwa igihaza kikubise urabona igihaza kikubise mu muhanda navuga ko umutwaro Rugemwa warufashe bakawukubita ewana byaranshimije cyane ku bantu byashimishije nkanjye mujye muri comment mukubitemo amayimuji umutima mwandike ngo byaradushimishije kubona Rugemwa rutwebwe bararumenye ahubwo warukubise gake yaburi ngiye duvuga Rugemwa bamukubita umutwe bakawumena ku buryo azajya atekereza ubundi agatonekara ahandi azajya atekereza yatekereza agahita avuga nka buretse maze ngo baze ikibazo noneho kugira ngo dukomeze tunaganira ese we urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza wongera umbwira kandi kantu nkubaza ati ese byo bayishobotse yuko ucisha akaboko muri screen ya telefone yawe cyangwa ya mashini yawe cyangwa ya televiziyo biterwa nawe uri kurebera ino filime z'umusaraba urumva ari inde wakubita ingumi nziza cyangwa ukamukubita inkonji nziza cyane urumva ari inde wakubita ingumi kamukura nk'amenyo nk'atanu urumva ari inde wayikubita urakubita ingumi imwe gusa umuntu uri kurebamo urumva ari nde wakubita ingumi nziza cyane ku buryo wavuga ati umuntu mukubise mbaye mcubi kumukubita nk'ingumi byanshimisha jya muri comment bashe kuba batubwira kugira ngo dukomeze kugenda tuganira ngira ngo ahangana mba naje ngo tuganire ndetse tunagenda dutera ubuntu bw'ubu story buraho busekeje kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza cyane ariko hari nashonje kujya dushe kugenda neza cyane ndetse ibintu bikomeze kugenda biryoha kuko abantu mukurikirana no filime z'umusaraba murayireba mukishima mukambwira ko muyikunda cyane ngira ngo ibitekerezo byanyu ngenda mbibona cyane ndetse hari n'abantu bambajije ati ese kubera iki ibintu tubwiye amafoto mushyiraho muba mutwereka ibintu bigiye gukurikiraho ndetse rimwe na rimwe tukabona yuko byabaye koko by'ukuri tukabona ibintu mwatubwiye muri make byabaye mubimenya gute cyangwa mubibona gute rero ku muntu wambajije icyo kibazo ndagira ngo musubize mubwira yuko ino filime z'umusaraba yiri gukinwa mba mpari kandi ngiye gufata sound ino filime z'umusaraba mu gihe iri gukinwa urumva ko rero buri kimwe cyose kiberamo ndetse n'ibindi byinshi cyane ngenda bibona niyo mpamvu nababwiye ati ibintu byinshi mushaka byose ahanganza ngenza mbibabwire niyo mpamvu ariko kubwira ati nyaboneka ari gushaka kugira ngo ujye ubona buri kimwe cyose cyacu ndetse ubashe kubasobanukirwa byinshi cyane ragira ngo ukandi kuri iyo button subscribe kugira ngo ibintu bishobore kuryoha ndetse tujye dukomeza kugenda twiganira kuri ino filime z'umusaraba ntago naza mbabeshya mbabwira ko ino filime igeze ahantu haryoshye ntago ino filime iryoshye ngira ngo namwe muri kubona yuko igeze ahantu ntago igeze iryoshye ngira ngo namwe muri kugenda mubibona gusa mu minsi mike yanyaboneka ikintu usanga ni ikintu kimwe gusa no kuguma gukanda kuri like ndetse ukajya no muri comment ukatubwira uko ubibona kugira ngo mu minsi mike ya ibintu mugiye gutangira kubona mu numuriro mugiye kubona ko Rugemwa nawe ibyo bigiye kumurangira na Rugemwa agiye kwiruka amashyamba ari guhunga gusa bitari bwaze kuba byamukundira twikomereje se noneho yanga bigiye kuba byine gututwamaje ko nakangaho bita isimi nawe yamaje gupanga yuko agomba kuba yakora ibyo shitani ari kumusaba cyangwa ikino kigabo akiri kumusaba kimubwira ati kugira ngo umwana wawe
wawe nuko ugomba kuba waryamana nanjye. Se none Isimba ari bwazi kuba yabyemera, Isimba ari bwazi kuba yabikora. Hejuru nari nababaje babwira ati ese muri kumva Isimba kwe kuba yabikora. Ngira ngo abagiye muri comment mukandika mwakoze cyane kuba mwatanze igitekerezo cyanjye, ko nimba utari wajya muri comment ngo nawe utange igitekerezo nicyo gihe ngo nawe ugiyemo wandikemo ese uri kumva Isimba kwe kuba yakora ibi bintu. Nyamuneka ntumve iyi video ngo ugende udatanze igitekerezo cyawe, kuko nimba ugiye udatanze igitekerezo cyawe bigaragara nk'ino filime nta kintu yagufashije, bigaragara nk'ino filime utanayirebye, kuko iburayo wumvise ikintu kikagufasha nawe ugira icyo uvuga kuri icyo kintu, kugira nyine werekane ko icyo kintu cyagufashije, ugira ikintu usiga ukivuzeho. Nimba nta kintu cyo kugivugaho ufite ushobora gusigara yikukerekana yuko wakunze ibyavugiwemo cyangwa wakunze iyi filime. Nyamuneka ntago ntugende utagize ikintu ukora kugira ngo tweke ko nawe wishimye kandi wishimiye biri kugenda bigaragara muri ino filime Inzira cyane yuko muri kubona ko ibintu biri kugenda biryoha, ndetse ino filime yacu kugenda izanamo udushya twishi cyane. Se none bigiye kuba bijyanye n'ibite twamaje kubona ko Iribagiza nawe yamajije kuba yamuka, gusa mubonye kanga bita Iribagiza agize ikibazo gikomeye cyane, ndetse Iribagiza abuze icyakora navuga ko ari ihurizo rikomeye cyane Iribagiza ahuye naryo. Cyaze nyaboneka Iribagiza muri ibi bihe ahuye n'ikintu bita ibigeragezo, angira murabibonye cyo kuza Imana yatumye Iribagiza ahuma. Navuga ko Imana yabikoze kugira ngo Iribagiza manze menye cyusa uwariwe. Ku bantu mubibona nkanjye mujye muri comment mwandike mati ni Imana yabikoze kugira ngo Iribagiza manze menye cyusa babanye, kuko ubura umuntu ugukunda umubona mu bintu bibi, ura umuntu ugukunda mu bintu bibi, uri mu bihe bibi ugwaye uramubona akaza kakugwaza, ariko wa muntu ugukunda kubera ko umeze neza, kubera ko ufite amafaranga, uwo muntu rero ntago akwiye kugumana nawe. Iyo ugeze mu bihe nibwo umubona ukabona ko uwo muntu adakwiye kugumana nawe. Ese muri kumva Iribagiza akwiye kuba yaha imbabazi cyose nyuma y'ibintu byose cyose yagiye amukorera, ndetse n'uburyo cyose yagiye amuca inyuma. Cyose aramutse ahindutse akaza gusaba imbabazi, nako simvuze ko sinzi niba cyose wenda yapfa guhinduka, kuko buriya baravuga ati ngo umuntu asiga ikimwiruka ariko ntago asiga ikimwirukamo, sibyo? Rero cyose ashobora kuba yavuga ngo arabiretse ariko ntago yabireka burundu buriya. Rero urumva Cyusa akwiye kuba yahabwa imbabazi, Iribagiza akwiye kuba yamuha imbabazi akamubwira ati Cyusa ndakubabariye ibyo wankoreye byose ndakubabariye. Ese urumva bikwiye yuko Iribagiza yatanga imbabazi? Nawe ujya muri comment ubashe kuba watubwira uko ubyumva kugira ngo ibintu birusheho kugenda biryoha, ndetse tukomeze kugenda tubona yuko mwese mudushyigikiye kandi mwifuza yuko ibintu byakomeza kugenda biryoha, ndetse mwifuza yuko ino filime yacu yagira ku musozo, cyane yuko mu minsi mike mugiye kubona ko Rugemwa nawe ibyo ari kwigira byose, ibyo ari kwikina byose, avuga ati ngagiye kwica umugore wa Kamurade, nagazi yuko noneho ibimutegereje noneho ari agahomamunwa kandi atari bwaze kuba yabicika. Ese noneho biri bwaze kuba byanye bitekanga ibintu bigiye kuryoha, noneho kino filime yacu igiye kuba yabatungura muri benshi, ndetse abenshi mugiye kubona ko noneho ahangaha benshi muyizi imbere ukuntu yari iryoshye, none avuga ko ahangaha igiye kuzana ikintu bita uburyohe budasanzwe, ndetse igiye gutangira kubasetsa cyane cyane yuko navuga ko ahangaha bita Fabiola nawe ubwoba afite ari ubwoba budasanzwe, afite ubwoba bwinshi cyane yuko Fabiola wikeneye gutinya cyane, ari gutinya umuntu bita Are. Ntabwo ari gutinya Emile cyangwa atinye Kamarade, ahubwo ari gutinya umuntu bita Are, cyane yuko Are we nta bintu by'imikino arabaga nta kinya. Ngira ngo mwese murabizi ko umuntu bita Are abaga nta kinya, ndetse Are yaje akabwira Fabiola ndetse na nyina Ntambara na Rugemwa, akababwira ati nindamuka ntabonye umukobwa wanyu ndashaka amafaranga yanyu, nimutama amafaranga yanyu mwese amafaranga yanyu no nagara amafaranga ya hari nashonje, ariko buriya ngo umuntu ashonje avuga ibiterekeranye, buriya sinashonjera ako kantu murakazi. Nanjye nahoraga mbona muri comment mwandikamo ngo atari ko hari nashonje. Azinze ukuntu negereye umujene wanjye ndamubaza ati se abantu bandika ngo hari ko hari nashonje, turi mu bihe by'inzara ku buryo abantu bose baza barenga 30 baza bandika ngo hari ko hari nashonje, iyi nzara iri hehera. Barambwira ati babanyeretse video banyereka video umukecuru ngo nimba ngo yitwa ngo mukande ngo mwene ntuza abri kuvuga ngo ariko hari nashonje none nanjye ariko hari nashonje kabisa. Nize nk'ibintu ndi kuvuga ntibyerekeranye kabisa, kuko burayo washonje hari ibintu iyo washonje ubwonko nyambaraga wowe ufite ubwonko ntago wowe ufite imbaraga, iyo washonje hari ibintu wowe utari gukora neza. Nanjye rero harishobora kuba ntashonje nkaba ndi kuvuga ibintu. Rero Are yaraje ababwira ati nibyo ndi kubasobanura nyine kugira ngo tugenda neza, ndetse dukomeze kugira dusobanukirwa. Rero kubabwira ati ahangaha Are yarababwiye ati nindamuka ntabonye amafaranga, nimudamuka mutamuye amafaranga yanjye cyangwa ngo Anita umugore wanjye, mwese nzabica kandi nzahera kuri Fabiola, nzabica noneho kugira ngo abereke yuko ari seriye cyane. Yarababwiye ati nzabica ubundi njye kwitanga kuri polisi bamfunge nishake nzapfire mu gihome, ariko nanjye nzi ko nayabarimbuye. Ese noneho bigiye kugenda gute? Ese ko twabonye ko Anita nta gahunda afite yo kuba yagaruka ahangaha kwa Rugemwa, nubwo ubukene bumeze nabi, nubwo ari kumwe na Emile, ari gusa bafite ubukene gusa ari kumwe n'umuntu umukunda koko by'ukuri. Uzibura niyo wakena ariko ufite umuntu ugukunda
ugukunda by'ukuri muri kumwe ukuba hafi akakwereka yuko mu bukene bwawe muri kumwe mugasangira ubwo busa ariko muri kumwe ariko uzi kujya kubana kuba mu rugo uriya ikintu cya mbere umuntu aba ashaka mu rukundo ni amahoro y'umutima akishima nyine aho uzi kujya kubana n'umuntu kubera ko afite amafaranga ukajya kubana nawe ariko nyine utamukunda noneho ibintu agukorera ugasanga ahora kubabaza buri munsi n'ibyo by'amafaranga wumva niyo baguha ukaba umukire wa mbere ku isi buriya nta mahoro yo mu mutima ufite. Nyamuneka amahoro yo mu mutima abantu mubizi rero mwigeze kubura amahoro murabizi buriya nta mahoro yo mu mutima ufite ubutunzi bwose waba ufite ikintu cyose waba utunze waba uri umukire wa mbere ku isi waba uri Elon Musk ukaba nta mahoro yo mu mutima ufite wumva nta kintu bikumariye ntuba wishimye kuko buriya amafaranga ikintu tuba tuyashakira tuba dushaka amafaranga ngo aduhe ibyishimo twishime ko dufite amafaranga icyo dushatse cyose tukibone bityo twumve tubayeho neza twishimye ako si niba ubayeho ubanye n'umuntu udakunda nta byishimo ufite ngo nuko ufite amafaranga ariko nta byishimo buriya uzarebe nyine hari ikintu abantu mutazi buriya suri batwirirwa dushaka amafaranga twirirwa duhigahiga tujya hirya no hino twiruka imisozi tumanuka ibibaya turi gushaka amafaranga ariko ikintu amafaranga tugura ikintu kimwe gusa usanga amafaranga yose nubwo tuyashaka tugura ibyishimo ugasanga nyine amafaranga yakorewe n'ubundi yose usanze ikintu uri gushaka uri kuyagura ibyishimo rero niyo mpamvu ubwira ati rero uzashaka buri kimwe cyose ariko ugerageze amahoro mu mutima ubu yafite n'ahandi amahoro mu mutima wayakura usibye kwegera Imana ukihana ibyaha byawe ugasenga ukaba impande yayo nawe uzabona amahoro mu mutima kandi uzabona ubutunzi butarimo sekibi ubutunzi bufite amahoro ubutunzi burimo ibyishimo. Nyaboneka abantu bamushaka ibintu biriho ariko nyine mwegera Imana nta kintu ubundi barindira bivuga ati ngo warasenzura iki akarevuga ngo warasenzura iki byose ko biri mubi ganza bya Nyagasani. Nyamuneka rero nta kindi kintu mba mbasaba nicyo ngicyo mujye mwegera Imana basi niba udakunda no gusenga jya ufata igihe gitoya nimba njye hari ikintu mba nibaza nyine umuntu wamubwira ati fata umunota byibuze usenga Imana ugasanga nyine bigize ibintu ntago ari kubyumva kabisa kandi yirwa muri telefone no ugasanga umuntu yirwa muri fone afasha isaha imwe amasaha abiri amasaha atatu mumbabare ibyo rero naje kubabwira nyine byahindutse gusa n'ubundi n'ejo twaganira ugasanga afasha amasaha abiri atatu ari muri telefone noneho hari akanyagwa hari urubuga bavuga ngo rufite basigaye bagwita ngo rufite ubumuga bwo mu mutwe kubera ibintu bisigaye biberaho sinzi abantu nimba muruzi urwo rubuga bagwita TikTok ugasanga umuntu uriwe kuri TikTok kandi nawe uri kureba iyi video nawe ndabizi ibyo bintu jye bikora ukirirwa kuri TikTok umunsi wose usikororinga uzamuka umanuka ibintu mureba ntago TikTok wayimaraho n'umwaka ibintu ureba bitarangira. Rero abantu wabwira umuntu ati fata iminota 2 noneho ukabona iminota 2 ukumva ni minini kuri ukavuga ati byibuze umunota umwe upfukame imbere y'Imana wihana ibyaha byawe usabe imbabazi usenge uyisabe unayishimira ibyo yaguhaye ugasanga ni ibintu bimugoye cyane ni ibintu biri kumunanira. Nyamuneka rero mugerageze mujye mwegera Imana mwibuke yuko yatuzanye kusi kugira ngo tubibiremwa biyishimisha. Nyamuneka rero nta kindi kintu mbasaba usibye kwegera Imana babwira ko mbakunda cyane kandi boza ku mutima na hejo tuganira babwira n'ibyabashije kuba byakurikira kuko igihe kimanyito yacu cawo.